Y'ibimera. Y'ibimera nayo yaje kuvamo kibamba wabyo, ariyo Plantain Plantain. Ariko kugeza icyo gihe, urumva umuntu ntituramubona, turi kuri Archaeostega, inyamaswa ikiri hasi, ikiri ubwo twageze nko muri les batraciens. Noneho hirya naho mu bimera naho hari ibimera bikishakisha, hari za fougère, hari za mousse. Za mousse. Ntabwo hari ibi ntabwo nta miliyari 13 na miliyoni 700 zishize habayeho iturika rihambaye mu isanzure cyangwa se ahantu quelque part. Iryo turika ryabashije kuvamo isanzure, havuyemo isanzure, havamo za galaxie, havamo inyenyeri, havamo izi za galaxie, havamo imigabane, imibumbe iri ku isi, havamo inyenyeri, havamo nabwo myaka nka 500, miliyoni 500 ishize, iyo ubwonko bwatangiye kwidevelopa muri iyo Micronesia. Noneho ubwonko buridevelopa, bumaze kwidevelopa, utangira gutekereza none. Itangira noneho gutekereza, itangira no gukwepa kwepa. None ikajya ikwepa nubwo yari afite ijisho, ariko urumva nta bwenge yari afite bwo gukwepa. Ubwo noneho itangiye gukwepa, sikari gatoya, sikari akanyogorogoto gato gaciriritse, ariko rubeni. Noneho ibikorwa rero ukora, abahanga bakavuga yuko ibyo bikorwa iyo bikoze kenshi bihinduka habitude, habitude rero ikaza guhinduka caractère yawe. Reka twongere tubasuhuze mwebwe mwese mudukurikiranye aho muri hirya no hino ku isi, by'umwihariko abari mu Rwanda mu ntara zose z'igihugu. Twizera ko mumeze neza. Diaspora turabakunda cyane, nizere ko namwe mudukurikiranye 5 kuri 5. East Africa, la région des Grands Lacs, namwe turabizi neza ko mudukurikirana cyane. Reka tugaruke rero mu biganiro byacu, turi kumwe n'umutumirwa wacu cyangwa se umuntu dusanzwe dukorana ibiganiro mu buryo busanzwe, ni Rutagungira Pierre Celestin. Umeze gute? Master developer. Ndabona umeze neza kabisa. Meze neza, bwana Theodore. Nk'ibisanzwe, reka dusuhuze wa mugani abakurikiye Afterlife TV. Twagarutse. Ni ibiganiro byiza tuba tubagezaho. Ni ibintu rwose biba biteguye neza. Umumasita wanjye aba arimo kugenda bategura ibintu bitandukanye. Twagiye tugarukana mu biganiro bitandukanye, ariko uyu munsi hari ikindi kiganiro. Master developer Rutagungira Pierre Celestin, umunyamateka, umusomyi, umwanditsi, ewana akora byose, cyane cyane ko Turabavangavangira. Ku muco ni mubi cyane, ku bintu Turabavanga. by'umuco. Mwagiye mubona filime nyinshi yagiye akina z'umuco, izo yagiye directinga. Ni umuntu wakoze ibintu bihambaye muri iki gihugu. Ni umuntu wadevelopye ibintu byinshi. Reka rero tumugarukane n'ikiganiro yaduteguriye, agenda atubwira ido n'ido ry'iki kiganiro nk'uko abagenzi bacu b'Abarundi nabo babivuga. Umeze ute, Rutagungira? Meze neza, nta kibazo. Tuganirize rero, ugiye kuduha iyihe ngingo uyu munsi, n'iyihe ngingo turi bukoreho? Urakoze cyane rero, bwana Theodore. Nk'uko bisanzwe, twagarutse. Ubushize twarabijije ko tuzagaruka, tukaganira. Nk'uko wabivuze, ndi umunyamateka, ndi umuscientifique, ndi master developer. Ibyo bintu byose rero, ikiganiro tuzajya dukora ni tuzajya tubihuza, ni nko kubihuza tugashakamo akantu kari butume tubaho. Nk'uko turi kuri Afterlife TV, tuzajya dushaka nyine ikintu gituma bwa buzima turi hano ku isi burushaho kutubera bwiza. Hari abantu bo hirya hariya bari abantu b'ababudisite. Ababudisite bavuga ko ari ryo dini ryigisha ibintu byita kwihangana. Ababudisite ngo bagira ukwihangana gutangaje ugereranyije n'andi madini. Ariko buriya ababudisite ntawe bajya bahurira na n'iriya mikino wagiye ukina wakuriyemo za kung fu. Naho ko mbona habamo méditation. None se ba Bodhidharma bo si bo nyine bo bashinze iriya mikino? Buriya habamo imyizerere ya Confucius, imyizerere ya Taoisme. Iyo ni imyizerere y'Abashinwa, ni amadini, ni imyizerere yabo, ni ibintu biba mu muco wabo. Ni ibintu rero bo bagira ukuntu bumva ibintu. Buriya bari Abashinwa, bari abantu bo muri Taoisme, abantu bajya bavuga batari ku bundi ati intandaro y'akababaro k'ikiremwamuntu ni ukwikunda kwacyo. Ni ukwikunda. Ni ugukabya kwikunda, ugasanga umuntu aravuze ati: "Ngewe nkeneye gutunga byinshi, amataje atanu." Uratunga étage eshanu ngo zimaze iki? Ni Ababudisite bavuga ko n'imwe ushobora n'imwe icyumba kirimo kimwe utakitambikamo ngo ngo ucyuzure. Ucyuzuremo. Ababudisite ni uko batekereza. Arakubwira ati: "Iyi imodoka eshanu, ukeneye imodoka eshanu zo kumara iki?" Kimwe nayo wayigenda. Kimwe nayo wayigendamo, ikagukorera ibyo igomba kugukorera. Baragira ati rero ubugugu bw'ikiremwamuntu niyo ntandaro y'akababaro ikiremwamuntu cyagize cyangwa kigira. Kigira mu buzima. Ati watandukanya n'ubugugu tugira, ati twabaho tunezerewe. Twaba tunezerewe, yego. Nuko Ababudisite babisobanura, ariko kandi wanabireba ugasanga nibyo koko. hari aho bihurira n'ukuri. Hari aho bihurira n'ukuri. Nuko ubwo rero tudatinze, ubwo turimo turivugira kuri ubu buzima nk'uko twabibasezeranyije. Rero mu biganiro byabanje twari turimo tureba intangiriro y'ubuzima kugira ngo tuyigemo ubuzima. Tuzaganira ibiganiro byinshi ku buzima, nk'icyo kintu cy'Ababudisite urumva nkizanye kubera ko bavuga ku buzima, kandi buriya babashije kumva neza igisobanuro cy'ubuzima muri ubu buzima, buriya byagufasha kubaho neza, byagufasha kubaho wishimye, ukazagira urugendo ruriho kuri iyi si ukarutambukamo amahoro, ukazajya iyo uzajya, yaba bemera yuko hari ahandi tuzajya nyuma yabwo, hari abatabyemera, ariko byibuze tuzaba twishimiye ko twabayeho. Tugakura imirurumba abantu tugira. Hari abantu bavuga bati iyo bagiye gushyingura nk'abantu babo bapfuye, avuga ati: "Aho kugira ngo murire yuko uyu muntu, murire muhogore yuko uyu muntu apfuye, ahubwo reka duseke tunishimire yuko umuntu yabayeho." Ko yabayeho, yabaye muri ubu buzima, abo yafashije yabafashije ibyo yari ashoboye, ibyamunaniye byaramunaniye, ariko byibuze reka twishimire ko yabayeho. Abantu bari optimistes, batekereza neza gutyo, ugasanga baratanga umucyo ku bintu. Noneho rero nk'uko ubushize twari mu kiganiro twasubitse twari turimo tuvuga ati tuzababwira urugendo rw'umuntu, noneho uko siyansi ruvuga umuntu ku iyobokamana, icyo iyobokamana rivuga ku muntu. None ubu tugiye kugenda turebe urugendo rw'ikiremwamuntu, uko noneho siyansi ivuga umuntu yageze hano gute, ibintu yabikoze ati. Amahitamo, hari abantu, tugarutse kuri aka kantu kitwa destin, amahitamo y'abantu. Destin urayizi, bita igeno. Yego, destiny y'umuntu. Hari abantu bavuga ko igeno ry'umuntu ngo icyo uzaba ngo ntaho kijya. Noneho abasinzi bo banga inzoga uzanywa, ngo nta muntu uyipfundura utaraza. Abantu ibintu bavuga ku igeno biratangaje. None umuntu akakubwira bati: "Hoya," ati ariko rero bavuga yuko icyo uzaba mugendana. Ati nta kintu rero bivuze, ati kuba ntafite amafaranga, niba nzaba Nta kuba ntakora. niba nzakira. Ati Ntabwo si ngombwa ngo umuntu nakwivuna. yikarakase. Bati kandi nanone bakakubwira bati: "Niba uzaba imbwa, nta cyakubuza kuba imbwa uko byagenda kose." None uzayiba. Uzaba imbwa. Nuko ngo icyo uzaba muragendana. Ariko ubundi abascientifiques cyangwa se n'abandi bantu bagerageza gushyiramo ubwenge, bagerageza kuvuga yuko nka destin ni igisubizo cy'amahitamo wafashe. Wafashe. Abantu bavuga yuko ibintu twumva, ibintu ukunda kumva, ibintu warebye, ibintu wavuga, ibintu nyine washyize mu bwonko, ibintu bikwinjiramo, bigena ibyo utekereza. Ibitekerezo, ntabwo uzatekereza neza uhora wumva ibintu bya faux. Bya fake. Bizagera aho bana nyine kumva gutyo, kandi ntabwo uzatekereza nabi uhora ushaka gushyira mu bwonko bwawe ibintu bisobanutse. Noneho rero ngo ibyo ibintu bizaba biri mu bwonko nibyo tuzageraho tukavuga. Ibyo dutekereza nibyo tuvuga, kandi ibintu uvuga, uhora uvuga, biba bifite byavuye mu bwonko. Ibyo uvuga nyine bihinduka ibyo ukora. Ibintu rero uhora ukora ngo buri munsi, ibintu wiberamo bigeraho bikaba akamenyero. Ibintu uhora watura mu kanwa kawe. Ibyo watura, ubwo wageze wavuye mu kwatura, wageze mu bikorwa. Ibikorwa byawe nibyo ibikorwa ukora nibyo bihinduka habitude. Ukaba uri umuntu wenda tuvuge ukunda wenda kwikorera siporo, ni urugero. Wahora ukora iyo siporo, umuntu agahinduka umusiporutifu, ukaba ukibera umuntu w'umusiporutifu. Niba wenda tuvuge uri umuntu wenda uhora ibikorwa byawe ari ukugira nabi, uri wica abantu, utukana, utobora amazu, ibyo bikorwa uhora ukora buri munsi bihinduka akamenyero, ukibera Ukibera muri iyo ukibera icyorezo mu bantu, ukibera rubebe. Noneho ibikorwa rero ukora, abahanga bakavuga yuko ibyo bikorwa iyo bikoze kenshi bihinduka habitude. Habitude rero ikaza guhinduka caractère yawe. Caractère yawe. Ugahinduka umuntu wowe rwose, wowe ubwawe ukiremamo, ukibera unavuga ati: "Ni njyewe rubebe bavuze." Niba ukora ibyo bikorwa, cyangwa se waba uri umuntu mwiza, wamureba, caractère ni ukuntu umuntu ateye, mbese n'uwo ari we. Noneho ugasanga umuntu uriya muntu ni Imana y'u Rwanda, ugasanga n'abantu baravuga bati: "Runaka ni Imana y'u Rwanda. Iki kintu kirabuze hano." Bati: "Runaka ubwo yari ahari, mugishakira ahandi, runaka siwe wagitwara." Cyangwa bakavuga bati: "Ubwo kibuze, runaka yari ari aha." Ubwo ni ibyo nyine. Arakijyanye. Ukaba iciro ry'imigani. Ukaba iciro ry'imigani. Wanyura ahantu bakuvugiriza induru bati: "Ni nka bihehe nizo," ati: "Niwe mpundu." Warataho. Ati: "Izo nizo mpundu ahora." Tegeye icyo kirahise. Yego. Noneho rero iyo caractère, icyo kintu wubatse, niba uri imfura cyangwa se uri wo ruwebe, icyo kintu nicyo kigena iherezo ryawe. Destiny yawe. Uri rubebe, byanze bikunze uri igikenya, ntuzisazira. Nta byo kuvuga ngo icyo uzaba ntawe ukijya ubu ngubu. Reka, icyo uzaba uragikora. Ngo niba nzagura imodoka nzayigura, oya. Twebwe twemera yuko amahitamo dukora, amahitamo ariyo agena ahazaza ahazaza hawe. Hawe. Nuko ubwo rero nibyo nari kuza, ubu turimo turaza muri wa muntu. Ni iki cyagize umuntu we yabayeho? Sibyo? Icyagize umuntu we yabayeho rero, tugiye gukora urugendo rwa miliyoni, rwa miliyari 4 z'imyaka. Z'imyaka. Umuntu ari kwikora kugira ngo wowe Theodore ukomeze urugendo rw'imyaka 4 wakoze kugira ngo ube igihangange. Rwa miliyari 4 y'imyaka. Plutôt miliyari, ni miliyari. Yewe. Miliyari rwose. Bakakubwira yuko muri miliyoni 13 na miliyoni 13,700,000,000 zishize, habayeho iturika rihambaye mu isanzure cyangwa se ahantu quelque part. Iryo turika ryabashije kuvamo isanzure, havuyemo isanzure, havamo za galaxy, havamo inyenyeri, havamo izi za galaxy, havamo imigabane, imibumbe iri ku isi, havamo inyenyeri, havamo biriya binyarumuri byose. Noneho ibyo binyarumuri ariho isi yaturutse. Ibyo byose byaturutse kuri iryo turika. Iryo turika rihambaye. Ryabaye. Iryo turika rero ryabayeho ryaremye isi. Isi rero, nk'uko wenda ako kantu kajya guhahuraho n'iyobokamana mu isi, isi ngo yari uruvangavange. Urabona isi ukuntu iteye, iyo umanutsemo hariya, iyo abiga iby'isi bareba babona isi mo imbere hariya ngo hari ibintu by'ibikoma mo imbere ngo bira byikoroga. Ibyo byo nta n'ubihakana. Iyo tugiye kubona ngo iruka ry'ibirunga, ubona ngo ari ibikoma ngo bya maguma byuzuyeho. Byuzuyeho. Ibintu by'ibikoma ariko rwose. Ngo ku birunga Rwo hejuru. Ariko ngo ku birunga byazimye, iyo ugiye kubona ukabona aho ngaho muri za maguma, uba usanga birema amakoro. Nko muri Musanze hariya iwacu, uzagenda usanga amakoro. Rero nyuma y'igihe runaka bagafumbire, hakagira ibintu biyiremaho bifite ubuzima. Noneho abahanga rero bavuga yuko iryo ruga ry'ibirunga ryabayeho icyo gihe, isi yari uruvangavange, ibintu biruka, irunga biruka, amazi nayo yivangavanga, ari ibikoma bishyushye, ari agatangaza k'ibintu. Ubushyuhe bari bwose. Bavuga ko icyo gihe nta kiremwa cyashoboraga kubaho. Ariko ngo nyuma y'iyo myaka miliyari 13, mu myaka 4, muri miliyoni. miliyari 4. Enye. Ibyo Tuvuye kuri miliyari 13. 13, miliyari 4. Iryo turi karibayo. Uturemwa twa hato na hato ko twa unicellulaire dutunzwe na cellule imwe, ibiki bya twatangiye kubaho. Kwirema. Bakuvuga ko habaje kubaho ibiremwa byitwa les procaryotes, za eucaryotes. Ibyo biremwa biragenda birema icyo bita les fungi. Fungi ni ibiremwa byenda gusana n'ibyobo. Ibyobo ubundi mu busanzwe ni ubwoko bwinshi, ntabwo ari turya gusa. Harimo, wambwiye ibiyege. Ibiyege nabyo ubwo biri mu bwoko bw'ibyobo. Biriya binyagwa. Hari n'izo bita champignon microscopique. Zimwe microscopique. zidashobora kurebeshwa amaso. None se ibi byose ni indwara turwara nyinshi, hari izo duterwa ngo amabateri amwe n'amwe. N'amashampinyo, hari za bagiteri duterwa n'amabagiteri. Icyo gihe nibwo yari akizi. Ubundi bagiteri nabwo ntiwamenya niba ari icyatsi, niba ari inyamaswa, ntiwamenya ibyo ari byo. Ni agasimba. Za virusi izo ngizo ziba zigizwe na cellule y'igice, ariko hari akantu kwivugana. Noneho niho ibyo biremwa bito bito byabashije kubaho. Aho ngaho biragenda byiforoma kuri ayo maguma yarangije guhorera. Nuko ariko rero abantu bakavuga bati ko byagenda kose ni aho umuntu yaturutse, évolution y'umuntu, uko byaba byaragenze uko ariko kose, ntabwo ibyo bintu ntabwo yari kubaho hatabaye iryo turika. Hatabaye iryo turika, hatabayeho ibyo biremwa bitoya, hatabayeho amazi. Nuko ubwo rero icyabayeho cyo ni uko umuntu yatangiye kugira gute? Mbese ubu turimo turiga ubuzima, aho ubuzima bwaturutse. Nakubwiye rero yuko muri ayo mazi amaze guhorera, za ama éléments yatangiye kujya yihuza, za acide désoxyribonucléique zatangiye kuza zihurira muri ayo ADN. mazi. Noneho DNA. zikaba zigenda ziyegeranya muri urwo rugendo rw'imyaka rwa miliyari 3. 3 y'imyaka. Y'imyaka. Akantu kegerana n'akandi, imyaka ishira indi igataha, urumva? Reba nk'urubobi mu mazi, urabona ni nk'uko byabaga bisa, bigenda nk'ubusa byegeranye. kabisa, Nuko muri iyo myaka rero zigenda ziyegeranya, zigenda ziyegeranya. Par accident rero ubwo ziyegeranya nibwo zakoze icyo bita matériel génétique, bino bintu za DNA ziragenda ziriyegeranya, ziba nyinshi, zikora cellule ya mbere yabayeho. Cellule ya mbere yabayeho. Cellule ya mbere yabayeho, urwo rugendo rw'imyaka 4, cellule ya mbere birabonetse. Ubwo ni akaremangingo Ka mbere. mu Rwanda. Cellule ya mbere ibonetse, iragenda iragenda, nyuma y'indi myaka runaka nayo iragenda yigabanyamo kabiri. Yamara imyaka runaka, ubwo kubera ko ubwo urumva zabaga ari zigenda zihuza, habaga hari ibintu biri kwinjira muri cellule. Izo éléments zindi zigenda zinjira mu ntuza, muri cellule, nk'uko wenda urabona nk'uko wenda ngo washyira nk'iponje ahantu, ibiremwa, ibintu bikagenda bijyamo, bijyamo, bijyamo. Bijyamo. Noneho rero ni ukuvuga ngo nyuma y'imyaka nyuma y'igihe runaka, imyaka myinshi, hahise habaho nyuma y'imyaka nka miliyari 1, izo cellules par accident za cellules ebyiri zarakomanye, zirihuza, imwe yinjira mu yindi. Abantu bakakubwira bati sexe ya mbere naho yavukiye. Sexe nk'uko tubizi. Zahise zikora sexe. Zaramajinze, noneho cellule yari iyo ku giti cye yigenga. Ubwo barakubwira bati noneho naho ngaho umukobwa yagiye, ubwo ni ukuvuga ngo les cellules, urumva ni kimwe cyari ikigabo, ikindi ari ikigore, birahura birema ikintu bita cellule imwe, bita cellule mère. Cellule mère. Ifite capacité y'ikigabo n'ikigore. Ni ukuvuga ngo rero iyo cellule muri miliyari y'imyaka ishize nazo zaragiye zigabanyamo, zigabanyamo, ubwo zigabanyamo, zigabanyamo, ziragenda ziba mu nyanja, muri ayo mazi ari nyinshi cyane. Muri iyo cellule rero mère, bakubwira ko niba ari icyatsi kiri ku isi, naho cyaturutse; niba ari inyamaswa iri ku isi, naho yaturutse; niba ari umunyorogoto uri ku isi, niba ari ikintu cyose kiri ku isi, cyavuye muri iyo cellule y'ikinyabuzima. Nuko noneho rero muri iyo myaka yatambutse, yatambutse, iratambuka, ibyo bintu nuko nguko byagendaga byidiviza. Noneho iyo nko mu myaka nka 600, muri miliyoni 600, miliyoni 600 y'imyaka, niho bakubwira ko cellule ya mbere. Cellule ya mbere, ubwo urumva cellule ukuntu urumva yagendaga ntiyagumye kuba ari igi. Ubwo byageze aho kubera kurya igenda ibindi bintu biriya organe ziyinjiramo, kuva yagira yatangiye kugira forme nk'iy'umunyorogoto, ariko ikinyorogoto kinini ukuntu mu kuntu, ariko bimwe bikaba biri ahantu fixe utakibona, ari ikinyabuzima utapfa kumenya niba ari icyatsi, utapfa kumenya niba ari igiki. Bimwe na bimwe byabaga biteye mu itaka cyangwa mu mazi, biri fixe. Yego. Noneho rero ibyo bintu mu myaka igeze muri za 600 zisatira 500, cyavuye aho ngaho cyari giteye, kiricomora, gitangira koga mu mazi. Gitangira kwiyoga mu mazi. Iyo worm itangira koga mu mazi, ariko nuko yogaga mu mazi, ndimo ndakubwira inkuru inkuru y'umuntu. Inkuru ya siyansi. Y'umuntu, ahantu umuntu yaturutse. Uko cyogaga ngo mu mazi, urumva cyari gihumye. Nta cyari gihumye. Nubona rero ngo bavuga ko uko cyagendaga cyoga, urumva ikintu gihumye kigenda cyisekura ahantu, ureba nk'ihumye, wakwisekura ku gikuta, wasekura ku kindi kintu, wakwisekura ku giki. Noneho ubwo uko byisekura, naho icyashoboraga kurya ikindi cyarakiryaga. Kimwe kikinjira mu kindi. Nuko bavuga ko rero uko cyagendaga cyisekura ku kindi, ariko cellule zatangaga attention. Nuko igice cy'imbere rero cyari kimeze nk'aho ari umutwe, nicyo cyasaga nk'aho gikomanya n'ibindi cyane, naho ngaho n'ijisho. Cellule zose zaragiye zikonsantara ahantu, ziterana ari cellule nyinshi za sensation, zihita nyuma y'igihe runaka zibasha kurema ikijisho. Ako kanyamaswa ka mbere kaba kabonye ijisho. Ijisho. Iyo nyamaswa rero, abahanga bazi ibyo basobanura iyi théorie, bavuga ko iyo nyamaswa yitwaga Myllokunmingia. Myllokunmingia. Myllokunmingia niyo nyamaswa yabashije kugira ijisho. Igira ijisho, ariko kugira ijisho ngo umuntu baravuga bati: "Ese yagize ijisho iri buri maze iki?" Kubera ko nta bwonko, ubwonko bwari butari develop. Bwari butari develop. Ijisho numva ni cellule zabaye nyinshi, ariko nta cyemezo. Urumva ubwonko ni centre ya traitement de données. Ubwonko buriya nibwo bukubwira bati: "Ijisho ribonye kiriya kinyamaswa kiraturya cyangwa ntikiri buturye." Noneho ubwo bwonko bugatanga Ijisho ariko ntabwo bugatanga amabwiriza bati: "Kiriya kintu gihunge cyakurya." Urumva nuko noneho rero nyuma nibwo ubwonko nabwo imyaka nka 500, miliyoni 500 ishize, iyo ubwonko bwatangiye kwidevelopa muri iyo Myllokunmingia. Noneho ubwonko buridevelopa, bumaze kwidevelopa, itangira gutekereza noneho. Itangira noneho gutekereza, itangira no gukwepa kwepa. None ikajya ikwepa nubwo yari afite ijisho, ariko urumva nta bwenge yari afite bwo gukwepa. Ubwo noneho itangiye gukwepa, sikari gatoya, sikari akanyogorogoto gato gaciriritse. Ariko ubwo niyo ngiyo turi kuvuga iyo yabashije kuvamo, turi kureba urugendo rw'umuntu. Ariko bari kuvuga yuko hari n'izindi zabaga zarabashije kubyara zizavamo ibindi binyamaswa, nazo ziri gukora iterambere ryazo. Ryazo. Uwo ni umuntu aho ariko. Ako turi kukitaho kubera ko ariko kabashije kuvamo umuntu. Ariko hari n'ibindi byavuyemo impyisi, ibyavuyemo intare, nabyo biri kwikora muri technique za zose uko zagiye zitandukana, imwe yaforoma ikintu cyayo. Yari ifite destin yayo y'ikintu izavamo. Noneho rero uko yabashaga kugenda irya noneho ibitareba, yabashije nayo gutangira kubyibuha, kuba nini. Irakura. The more you eat, the bigger you become. Noneho izo nyamaswa zose zarabashije kugenda zidevelopa amaso, ariko hari n'izindi zitabonaga, ariko nazo zibijeya, utapfa gukandiraho nubwo waba unareba. Izo nyamaswa rero bavuga ko zari zirimo mu nyanja, zari uruvangavange, zari izi nyamaswa nyinshi, byari ibijagata wa mugani mu nyanja, mu mazi. Noneho ukuntu gahunda yaje gukomeza, inyamaswa zaragiye zirakura, ziba nini. Ziba nyinshi. Ziba nyinshi, ziba nini rwose ku buryo. Zatangiye mu myaka nka 300 miliyoni, hafi 300, hafi na 70 na kangahe. Zimwe iyo nyamaswa, iyo ngiyo twavugaga, Miro-Koenengia, yabashije noneho kugira gute? Kudevelopa ibyubi. Uko yoga, uko igira gute, izana amaboko. Ibyubi biriya bimeze nk'iby'ifi ariko ibifite amaparume. Ikazajya yoga rwose, yoga ariko nk'ifi, ariko byibura urabona ifi turiya tunuza twayo ni nk'ayo maboko. None ibyo byafashe imyaka nayo igera kuri miliyoni y'imyaka nka 300 kugira ngo icyo kintu kibeho. Noneho itangira kujya yoga, yoga, ariko none ihinduka inyamaswa nini mu mazi. Iyi par rapport y'izindi zari zihari. Noneho ariko ubwo ko ibinyamaswa bibaye byinshi mu ntuza, icyo nakubwiraga bita sélection naturelle, niba bimaze kuba byinshi mu mazi, bimwe byatangiye kubura Icyo bita ogisijene mu mazi. Ogisijene. Ogisijene ibuze mu mazi, zimwe zatangiye gupfa, izindi ugasanga zaramanutse zigiye mu nyanja, mu ndiba y'intuza, kugira ngo zibashe kubona Kubaho. ka ogisijene. Nuko inyamaswa rero zitangiye kubona nta mahitamo zifite, zimwe zipfuye, izindi zigize zite, iyo ngiyo rero iyo Miro-Koenengia. Oya, Miro-Koenengia ni kakandi gatoya. Ni ukuvuga ngo rero iyo ngiyo yari ifite ibyubi yitwaga Ichthyostega. Uko yazamuka yahindura. Yahinduraga amazina. Nuko Ichthyostega rero ibona nta bintu byo kugira gute, ifata umwanzuro. Mu mazi ibona ibintu bimeze Ubona nabi. nta buzima buri mu mazi, nk'uko ubona ushobora kubona muri Afurika nta buzima buhari, ukihereza inyanja, uzi ko abantu benshi bazagwa muri Mediterane, ukambuka ukagenda ukajya hehe? Mu Butaliyani, mu Burayi. Abenshi barahashiriye. Si ubizi ko bapfa? Yego. Ubwato bugenda ngo bufite 100 bukageraho hasigaye ingerere, abandi baguye mu miraba mu nyanja. Za Ichthyostega rero zazamutse nyinshi, ziva mu nyanja. Ziravuga ati: "Reka, nta mahitamo dufite, reka tujye musozi, Reka twigire turebe ko imusozi." byibuze twahaba." Reba ikintu cyari kibereye kuba mu mazi, aricyo kimenyereye kujya imusozi. Nyinshi zarahashiriye. Zifata umwanzuro. Ubwo zari na nyinshi koko. Reba kugenda ngo ugire za Ziforumye mu buryo bumwe. za parume n'iki, ziforumye mu buryo butandukanye, ariko ari zose zenda ari ibyubi, ari ibiki, ari uko ziteye, kubera ko ni inyamaswa zose ubwo zari zamukiye rimwe, zizaba ziri kuri iyo stage, ariko zizavamo inyamaswa zigiye zitandukanye. Ariko Ichthyostega yavuye mu mazi, hari iyindi organe yabashije kubona, yari yaremye icyo bita igihaha. Igihaha. Yashoboraga guhumeka ikoresheje za branchies n'uruhu. Ariko noneho yari yarabashije no gukora igihaha. Igihaha. Kugira ngo ibashe guhumekera no ku butaka. No ku butaka, ihumeka ogisijeni, no guhumeka amazi gusa. Nuko imaze kugera iri gasozi, ubundi baravuga mu Cyongereza ngo "A new world require a new body." A new body, yes. Ni ukuvuga ngo isi nshya, isi Ibishaka. nshyashya, cyangwa se ubuzima bushya, cyangwa se isi nshya ikenera yuko nawe uba ufite Ubundi buzima bushyashya cyangwa se umubiri mushya. Urundi mwego. Bisaba umubiri wundi. Nuko ubwo rero nakubwiye yuko byazamutse, byaba bimaze kugera kuri yasi yari igezweho nayo ikiyubaka. Twari turimo tuvuga ko naho hari twavuze ko hari kingdom ebyiri. Iyo turi kuvuga ni kingdom y'inyamaswa yaje kuvamo umuntu. Turaza kugera kuri kingdom nayo Y'ibimera. y'ibimera, nayo yaje kuvamo kibamba wabyo, ariyo Plantae fleur. Plantae fleur, yego. Ariko kugeza icyo gihe, urumva umuntu ntituramubona, turi kuri Ichthyostega, inyamaswa ikiri hasi, ikiri ubwo twageze nko muri le batraciens. Noneho hirya naho mu bimera naho hari ibimera bikishakisha, hari za fougères, hari za mousse. Za mousse. Ntabwo hari ibi, ntabwo nta nturusu uzahabona icyo gihe, nta nturusu wari buhabone, nta za eucalyptus wari Zari zitaramara kwidevelopa kugira ngo zibe Ntabwo icyo giti kigeze kuri urwo rwego isi yari yakagikora. Byari bikiri mu hasi. Ku ma plante sans fleur. Nuko noneho ubwo icyo turi kuvuga, inyamaswa rero yamaze, niba igeze ku isi, yasabye yuko rwa ruhu rwari rworoshye ruri buze kugira gute? Rukomera. Ruri buze gukomera kugira ngo ruhangane n'izuba. Ikintu cyari mu mazi kigeze ku zuba, urumva nawe biraza gusaba yuko urwo ruhu rukomera. Option ni ebyiri: uruhu rwawe ruri bukomere cyangwa upfe. Cyangwa upfe. Hapfuyemo nyinshi zananiwe kwihanganira ubwo bushyuhe. Sélection ni iki? Sélection Naturelle iratanga nayo ibaho. Sélection naturelle. Mu nyanja haguye nyinshi, zigeze igasozi, igasozi naho haguye nyinshi. Sélection naturelle ni uko ikora. Iby'isi ubwo ni ukuvuga ngo isi zigiyeho, icyo yabashije kwakira ni icyo ngicyo. Icyo ngicyo. Izabashije rero kurokoka, uruhu rwarakomeye. Noneho zigeze, izabashije kurokoka harimo izi ngizi nakubwiye yitwa Casineria. Casineria ubwo nayo iri mu bintu. Casineria niyo Ichthyostega yari imaze kumaîtriza terre yo hanze. Yo hanze. Ariyo yatanze umuntu. Yarihirinze aho ngaho muri icyo gishanga, aho hafi aho mu nkuka, imaze kumaîtriza iyo Casineria, zaje guhura ari ebyiri, zirahura zikora sex. Ingabo n'ingore. N'ingore. Icyo gihe zateraga amagi. Ariko ni ukuvuga ngo iyo Casineria, izo iyo inyamaswa yavutseho rero kuri Casineria, iyo noneho niyo yamaîtrizaga icyo bita umusozi. Umusozi. Ubundi bavuga yuko inyamaswa iyo ihuye n'iyindi bigahurira ahantu byose bitamenyereye, kavukire uri buvuke Uhavukira. Uhavukira niwe nyiri iryo shyamba. Niwe umaîtriza. Niwe umaîtriza ishyamba. Mu nyamaswa zazamutse aho ngaho, ntabwo zose zatangiye, urumva ibiryo, zose urabona zazamutse ari amacarnivore, zatangiye kujya igitoya Ziryana zimwe. kirya ikindi. Itegeko ry'ishyamba ribaravutse. Uyo n'ubundi no mu nyanja niko ryari rimeze. Uzi ko byari bimeze. Ni ishyamba, ariko n'inyanja, no mu nyanja itegeko ryaho ryari rimwe, noneho ntizaryanaga. Nuko ubwo ni ukuvuga ngo zatangiye kuryana, ziraryana, ziraryana, ariko uko inyamaswa zimwe zirya izindi, niho zatangiye kugenda zirabyibuha. Ziragenda zirabyibuha, ziba nini cyane. Izabashije nyine kuba Kurokoka. Kurokoka. Byari nk'ibiserebanya, urabona ibiserebanya bita dragon, byanganaga imusozi nk'uko nguko. Imyaku yavutse mu mwaka wa miliyoni hafi 250, kubera ko ishyamba ryarahiye. Buriya ngo hari ibibazo nka bibiri byabayeho kuri iyi si ya Nyagasani byatumye ibiremwa bihungabana cyane. Ni ukuvuga ngo icyo gihe ishyamba ari ishyamba ryahereye muri Siberiya, hariya mu Burusiya. Ishyamba rirakongoka, amaguma arongera aritera hejuru mu kirere, ishyamba rihinduka umuriro. Bisubira nko muri cya gihe cy'iturika. Bisubira nko muri cya gihe. Oya, ntabwo byabaye nk'icyo gihe, ariko ubwo urumva ko ishyamba rinini, ishyamba ryarahiye, ibirunga biraruka, birongera biraruka, inyamaswa zigahungira ahantu, zigahunga, mbese zitangira guhunga inyinshi, ariko bakubwira ko 80% y'inyamaswa zari ziri aho ngaho zapfuye. Zarapfuye. Icyo bita extinction, zirashira. Noneho hasigaye 20%. Ni ukuvuga ngo inyamaswa zahageze ni izari zifite imbaraga zo kwirukanka wenda aho ikirunga kirutse, zikirukanka zigahunga, zikajya aho wenda umuriro. Ahatari umuriro, naho haruka zikiruka zigahungira ahandi. Nubwo hasabaga inyamaswa y'inyembaraga cyane, cyangwa se izi kwihisha, ifite ubwenge, yabashije kwihisha, wenda igacukura nk'umwobo ikajya kwihisha kure, wenda mu butaka.